Ibiranga similarities. Aha twagiye, ubu ngubu mugiye gusoma. Ubwo uzi gusoma sha? Ubwo mwarimu rero ndagazwe. Ubwo uzi gusoma? Bureka gato gatonya, mugiye gusoma hano. Mwese ni teacher. Twese. Cyangwa muswitana. Ako sha, niko ubwo sha, ubwo uzi gusoma? Kumuswita. Ubwo uzi gusoma sha? Ibyo uvuga urabizi ni. Sawa. Twagiye, ubu mugiye gusoma. Aha ndabanza mbasomere mbere na mbere kugira ngo namwe muze kubona uko bigira gute muza gusoma. Ako sha, kunde muri wowe ubite byawe. Twagiye. Component of body, soma. Component the body. Ako sha, ubundi Mbese wasoma ku cyuma? Nsomera sha, nsomera hano. Component of body. Aha, ça va. Akundisha ngo wowe minerval so yagutaye ko ntabwo yapfuye ubusa. Umva umuswitana atagatumva arengagira. Umuhamagara. Gerageza mbwira ngo ye nimero. Umenye imbere. Ako sha, ntukavuge mugakora. Niyo mpamvu ngushyire muke. Ngushyire muke. Ariko mwarimu, reka tumureke zimuzi. Fata telefone nzigure. Bambwiye. 078 se waraguhaye? Ntabwo ku mugozi wanjye geraho. 9 nikora cyambaye. 9 se wanjye geraho. Akundisha ubundi ubwo uri muzima. Ubwo uri muzima. Tudora ku rugo iwawe.